Yes, tubaye ikaze rero mwese mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV zigiye zitandukanye. Nk'ibisanzwe rero mama mubizi yuko ano masaha yageze abari umwanya w'amakuru y'imikino tugenda tuganira byinshi byo bitandukanye mu kiganiro Sport Zone. Sport Zone ni ikiganiro kiba kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu, kuva ku isaha y'isasaba kugera ku isaha y'isamunani tujya tuganira amakuru y'imikino agiye atandukanye. Uyu munsi rero turi ku itariki 11, turi ku itariki 11 turi mu kwezi kwa gatanu. Nimbivuga gutyo abalas cyangwa se abalasta barahita babyumva. Bob Marley nibwo rero yaje kwitaba Imana. Bamwe mu bamuzi bamuzi ku bihangano byinshi bye bitandukanye, cyane cyane nk'indirimbo yitwa One Love. One Love indirimbo benshi bagenda bakura, kandi indirimbo ze nyinshi zagiye zihindura ubuzima bwa benshi, dore ko no mu bapasiteri, mu bapadiri, mu ba Shehe bose bagenda kenshi bitwaza cyangwa se bakoresha ibihangano bya Bob Marley. Muze Jeff arakoze cyane kabisa. Uyu munsi rero turi ku munsi wahariwe umunsi wo kwibuka Bob Marley. Yavuze ku tariki 11 z'ukwezi kwa gatanu, kugeza rero nibwo yitabye Imana ku tariki 11 z'ukwezi kwa gatanu. Amwe mu mateka Bob Marley rero nuko yagiye akinye n'umupira w'amaguru, icyo umupira w'amaguru akinira ikipe ya Jamaica. Urumva nabyo nibyo tugomba kuganiraho. Uwo ngo ni Bob Marley rero, muramuzi cyane, byinshi yagiye akora, byinshi yagiye akora rwose, nta muntu utabizi. Ku ma dreadlocks abenshi bagiye bamenya dreadlocks kubera Bob Marley. Ikindi cannabis ganja cyangwa se marijuana abenshi bagendaga bibyita gutyo, nabyo nasa nkaho babizanye. N'umurasta rero nyawe cyangwa se n'umwe mu barasta benshi bagiye bamenya umurasta, babenshi bagiye bamenya izina rasta kubera Bob Marley. Ariko ubundi rasta ryazanywe n'uwitwa Selassie, yari umwami wo mu gihugu cya Ethiopia. Ibyo ngibyo nibyo nari mbabwira rero kuri Bob Marley, ariko byinshi bye bitandukanye n'ubundi ni kuri Bob Marley, ngira ngo benshi barabizi. Ibyo ngibyo biro karagaciyemo kuri Bob Marley, cyane ko ku munsi ku itariki 11 z'ukwezi kwa gatanu hari ibyo tugomba kugenda twibuka kuri Bob Marley. Abarasta rero bose reka mbabwire ngo jables. Hanyuma rero tw'amakuru yacu y'imikino n'ubundi muri Sport Zone, tuba turi kumwe n'abafatanya ibikorwa benshi bagiye batandukanye. Tuba dufitemo J ya Sana, tuba dufitemo Gorilla Games, tuba dufitemo Intracofit. Tuba dufitemo Intracofit ni ikirungo ushobora kuza guha inkoko yawe mu gihe gito cyane igahita ikura. Ikindi kandi iyo uhaye inkoko amagi, iteye amagi igiriba rifite wa muhondo uvuga ati uyu ni umuhondo kabisa. Ikindi kandi tubafitiyemo uruganda Ingufu Gin Limited. Uruganda Ingufu Gin Limited tubafitiyemo ubwoko bw'inzoga bugera ku 10. Ahantu hose rero ushobora kugenda mu gihugu hose ushobora kugenda uhasanga ubwo bwoko. Hanyuma rero tubafitiye na Nobilis cyangwa se tubafitiye Nobilis ndetse na Sentinelo, tubafitiye na Blue Frame. Ushobora kuryama neza rero ushobora kuba wajya kuri matera ya Rwanda Form, ariko rero tunafitiyemo na matera ya Dodoma. Uyu munsi rero makuru y'imikino agiye atandukanye, turazogana byinshi bigiye bitandukanye. Turazogana kuri Peace Cup yabaga ku munsi w'ejo kimwe cya kabiri, kandi na Dezim Division arimo arakina imikino muri kimwe cya kabiri, kugira ngo rero amakipe abiri azazamuka ubundi bakazahatana mu cyiciro cya mbere. Hanyuma turavanga twekeze muri basketball, naho ari byo byinshi bigiye bitandukanye. Turimo kugenda tuganira na Patriot, mwari umaze iminsi mutari kuyibona, ariko yagarutse yitwara neza inatsinda. Hanyuma turaza kuvuga ngo twekeze n'undi ku mugabane wa Afrika ya Senegal, twavugaga yabatanye imyaka 17, kandi dukuri bari yabahaye ubutumwa, ariko baje no gutsinda ibitego bitanu byose. Hanyuma bageze ngo muri kimwe cya kabiri, ari na kuki Algeria yari yakiriye irushanwa ntacyo yakoze kuko yamaze kuviramo muri kimwe cya kane. Hanyuma turava aho ngaho twerekeza n'umundi kuri Yanga Sport, Yanga Africans ni ikipe yo mu gihugu cya Tanzania irimo iragenda yitwara neza mu mikino ya CAF Confederation Cup. Ubwo rero urumva ko yaje gutsinda ikipe ya Marumo Gallant ibitego bibiri byose ku busa. Twerekeze ku mugabane w'u Burayi ni UEFA Champions League, mu gihe ku mugabane wa Amerika ari NBA. Reka tubanze dukurikire ubutumwa bwa Intracofit ndetse n'Ingufu Gin Limited, twebwe turagaruka mu kanya tugenda tugana ku makuru y'imikino agiye atandukanye. Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofit kivuye ku mugabane w'u Burayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko, izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda, kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama, iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intracofit, iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kuri ekara. Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited, zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere, nyuma yo gukundwa kw'izo mwishimiye cyane nka Lady Warage, Ingufu Gin, Castro Gin, Gin G&S, Club Whiskey, King Vodka, Medom, Arabian Gin, uruganda Ingufu Gin. Ubu noneho rwabengeye Rikeri, izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown. Nutegura ibirori bitandukanye
ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 33 81 52 cyangwa kuri 0785 33 29 52. Ukubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba gura matera utavuye ahuri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa dusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm Matera Nyarwanda. Inyengo nziza n'ibyoshye imisango ikagusha neza bagusa. Abasanganize rero Nobilis Guta Jean nagasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye. Bazimanire sindyoshya buzima Sentinero icyanga kidahusha icyaka. Nobilis Guta Jean na Sentinero zengwa n'abahanga bo muri Skydrop Industries aho iwacu mu Bugesera mu Karumuna. Tunywe mu rugero ariko ikindi nizinywebwa n'abagore batwite kimwe n'abana bari munsi y'imyaka 18. Duhamagare kuri 0788 31 983 cyangwa 0789 71 41 46. I want to buy kitchen materials. Any idea about the place? Oh yes, I use Blue Flame. That seems to be the best burner in Kigali. Welcome to Blue Flame. Yes, nkuko nababwiraga rero tugomba guhita tugaruka n'umundi makuru y'imikino agiye atandukanye mu kiganiro Sports Zone. Ariko n'umunsi nari nababwiye cyangwa se abakurikira imbuga nkoranyambaga zacu zigiye zitandukanye haba kuri Twitter, Facebook, Instagram ndetse n'ahandi hose mwari mwamaze kubibona yuko dufite umutumirwa. Kano kanya rero umutumirwa ubu ngubu turi kumwe muri studio ndetse na mugenzi wanjye Mihigo Saddam. Kamaze mbere kuri Saddam Muhikaze. Saddam umeze neza? Nguha ikaze mu kiganiro Sports Zone. Urakoze cyane rwose. Hanyuma se wa kane ni sawa mutagatifu no kane mutagatifu Emmanuel Tumaine duguha ikaze meze neza biragaragara kabisa ibyo twari turimo turabwira ku mbuga nkoranyambaga nizere ko bahise babyibwira hanyuma hanyuma sibo Yesu nayise meze neza agacuka kuvugana na numwe mu bantu bafite tayi nk'izi cyangwa se babishinzwe ngo ngembe ntameze neza bakanamfasha ngo ngembe ntameze neza bakurwana hakiri hanyuma muze Jeff sabari bo birahagije nitoze ntuyize tumenye tugwa ikaze hanyuma mu kuguha ikaze ariko ngira ngo urabanza uyibwira abantu ubundi Tumaine Emmanuel ninde ubundi mu buzima busanzwe muri siporo ninde muri make ngira ngo ikaze ni tugwa ikaze kandi natangiye wibwira abantu uwo uriwe neza bakumenye umuntu utangiye ikiganiro bisanzwe umutoza mu byerekeranye na fitness ariko iyo bavuze fitness habamo uburyo nka butatu butandukanye ubwa mbere nubwo guhura n'abantu bakuze ubwa kabiri nubwo guhura n'abantu muri gym ubwa gatatu nubwo gusanga abakinnyi cyangwa se abatlete ku bibuga maze imyaka 18 muri fitness imyaka 18 muri fitness
mu kazi. Saddam, ikibazo cya mbere dutangira ubundi ndashaka ko ngiye abanza akabwira abantu ubundi fitness ni iki? Iyo bavuze fitness, umuntu yumva iki? Nagombye kuba yumva iki? Yego. Ganya ugatumva cyane. Fitness igizwe n'ibikanka bitatu ariko ngiye kubishyira hamwe byose nsobanura ikintu kimwe. Mu muti mpamya neza ko abantu mu buryo butandukanye bakunda kuyita cyangwa se kuyisobanura mu buryo butandukanye, ariko ubundi fitness ni uburyo umubiri wawe utegura cyangwa se ubutwara w'uko ushaka. Ushobora kuba nk'urugero, nimubwiye mu kanya hari abantu bakuru ushobora gusanga aho baherereye b'imyaka nka 60-80 kuzamura, ibyo bari bukore bitandukanye n'iby'umuntu w'uru rusange muri siporo muri gym, kimwe n'uko baba bitandukanye n'aba mukinnyi usanga ku bibuga bari abakina football, abakina basket. So fitness ni uburyo ni transformation, uburyo umubiri wawe ushaka kuwutwaramo. Ushobora kuba ndi umwatlete nshaka kongera ibijyanye na endurance, strength cyangwa kongera imbaraga mu buryo bw'umukinnyi bwa adversaire. N'undi hakabaho n'ubwo umuntu aza muri gym avuga ati muganga yantegetse gukora siporo kuko basanze umuvuduko w'amaraso, diyabete yarazamutse. Hakabaho none n'aba bantu bakuru bashobora kuba baratangiye kujya bya bibazo by'imitsi cyangwa se kwicara umwanya munini byarabangije mu bijyanye n'imigongo yabo n'ibindi nka byose. Bikaba byiza rero ko fitness ubundi ni transformation y'umubiri wawe cyangwa se y'imiteguro y'umubiri wawe, ariko ni n'umuti. Ni n'umuti. Yes, ubwo ngo ngira ngo fitness mu magambo make kugira ngo umuntu abyumve neza ni umuti. Ni ikinini kitaryana. Ako bivugwa ko iyo umuntu atangiye siporo umubiri umurya ku rwego ruri hejuru. Impamvu nakabaye mvuga ngo umurya ku rwego ruri hejuru, ese kungana n'undi ni iyihe mpamvu? Urabona nk'uko bereka bavuga nk'aba bodybuilding, abantu baterura ibyuma yatangiye gukora ari ubwa mbere atangiye kubikora na push up, kubera iki umubiri ubanza ukamurya ama triceps akamurya ama biceps? Bagenda bashaka kuba bari ku byuma cyangwa se bari kubona ibyo ndi kuvuga. Hari amaterimu abatoza bakunda gukoresha, burya umubiri wacu icyo utamenyereye kuha dukoresha iterimu yo kuvanga ni ukuwutereta. Kuwutereta rero ntabwo ngomba kugendera kuri pesi cyangwa se nimba numva ndi umusore ngomba guterura ibiri ijana mu kanya, ngomba gutangira kuri duke umubiri wawe ukabanza ukawumenyereza icyo ugiye guha. Hanyuma y'icyumweru cyangwa se nyuma y'iminsi nk'itanu akaba ari gutangira ya heavyweight washakaga, ariko kubera ko mu buryo ni ngombwa ikintu umubiri utamenyereye. N'urugero, ushobora kujya muri resitora ari umuntu ujyanye nawe wagurya ibiryo byinshi, iyo uhaze nabwo ni ikibazo. Nabyo ni ikibazo. Ubwo ngubwo nguciye mu ijambo gato, kugira ngo umubiri ukurye ni uko uba wakoze ibirengeje ibyo wagomba gukora. Niko bigenda byanga bikunda, cyangwa ushobora kuba utarengeje gukora ibyo wagomba gukora, ugakora n'igihe kirekire kwagutireta umubiri kwacu. Ubundi akenshi bijyana n'iminota cyangwa se kurona tuba twashyizeho kugira ngo umuntu tubashe kumufasha. Ariko ntabwo ushobora kuza n'urugero utahiro umaze umwaka cyangwa imyaka udakora siporo usuza wirukanse nko kwitapa isaha yose, byanga bikunda ejo amakwise ya quadriceps zawe hamstrings zawe curves zizababara, yewe n'amavi ankles zizababara mu tugomba mbara harababara. Rero niyo mpamvu umuntu wese agomba byibura iminota 35-35 akigendera, ejo akongeraho 5 minutes ku buryo byibura bizagura n'isaha wambere yabashije kuba icyo ugomba. Ubwo twabanje muri twabanje kwinjira mu gice cya bodybuilding. Bodybuilding hari nk'umuntu ukora agaterura ibyuma gusa ntakore korose, byangiza iki ku mubiri cyangwa se ntagire ikindi kintu arenzaho? Abantu babyumve neza bazi fitness ubundi ni n'uburwayi kuko igihe cyose ugiye gukora siporo wowe ukaza ugahita utangira guterura ibintu runaka utabashije gushyushya umubiri cyangwa se gukora woma, ni ahantu ujya gusanga. Ni urugero, nimba washaka kugabanya ibiro, ni urugero ufite nk'ibiro nka 80, ntabwo washyushye umubiri wawe. Kutawushyushya rero biravamo yuko yafata ufite cyangwa se bya bintu ufite muri wowe uraza kubikoramo iyindi miski.
numara kuyikoramo imyindi miske mu gituza cyawe ubundaga umutima wacu ugomba kuba ari mugari kugira ngo uterere mu muri angle yose y'igituza cyawe ariko uko ugenda ucaga guterura ibintu utakoze woma kugira ngo na umutima wawe viveho agatima wawe kasikara kangana na gutyo buriya bari abantu bose bakora ama body I mean baterura bikomeye cyangwa se bakoresha n'ama proteine kugira ngo abangane gutya akenshi ni urugwayi nomara umuntu akabaye abimenya agomba gukora warm up byibura iminota nka 20 myiza agatranspira ku buryo ajya guterura icyuma nimba ari guterura umubiri we ahumeka neza cyane ariko abantu benshi nyine ntabwo batugana kugira ngo tubasobanure ibyo tugomba gukora ariko n'abadusanga tubaryo bagomba kuko nta burwayi niyo mpamvu uri hano kugira ngo babakugane icyo nakubaza kubera ko twebwe tuba muri siporo bisanzwe nyine ingi y'iri professionnel bakina ariko nabo bakenera kuba fit kuko amakipe yose yaba vole ya basket imikino yose n'amagare babonga kuba fit fitness coach ni ryari umukinnyi asabwa gukora imyitozo imwongerera ingufu umuntu arizo uvukano za karemano none ni ryari umukinnyi asabwa no gukora imyitozo yongera ingufu kuko abazisangana hari z'abasanganwe zisanzwe zikoresha tugenda ushobora gukoresha utwaye imodoka kuki bisaba kuko donc ni ryari umukinnyi asabwa kongererwa imbaraga iki kibazo mbaje ni cyiza wenda n'abajya batugana turabibasobanurira ariko nubwo n'abatajyaga batugana noneho babyumvirira ikijyanye n'umukinnyi wa football basket ibi byose aba batlete bose ubundi nk'ubu shampiyona igiye kurangira mu kwa gatandatu izongera nko gutangira mu kwa cyenda cyangwa kwa munani urugero ubundi preparation iba igomba kuba hagati y'ukwezi cyangwa se ukwezi kurenga witegura competition ni ukuvuga nimba ekipe runaka ifite gahunda yuko iza shampiyona wenda akenshi ntituba tubizi amatariki ariko ni mu kwa munani kurangira mu kwa cyenda iyo rero umutoza hari no preparation physique hari biba byiza ko byibura batangira imbere y'ukwezi kugiye mu gihe competition izatangira preparation rero aho ngaho niho umukinnyi agomba gutegura umubiri we kuko abagiye kuzakorera ku rugero byibura muri match niro dufite match 33 za shampiyona 33 wenda ni cy'amahoro ni nka 36 bivuze ko rero umubiri wa wa mukinnyi atawuteguye neza ubundi byakabaye ba 98 kuko kabiri gasigara nanjye ntakubigeze bamumenye bampaye ariko 98 batubwira ko mu kwezi n'igice umukinnyi abagomba gukina imatch byibura zose hamwe mu rugero rwa 98 icyakabiri ubwo ntangiriye kuri preparation mugihe umukinnyi ni ryari umukinnyi akeneye imyitozo ikindi rero hari igihe tujya tugira agahiko kuvuga ngo pause muri champion faze yarirangiye ubundi nta nubwo wakabaye utanga hejuru y'iminsi icyumweru agashijyamo n'abakunda gutanga nk'icyumweru nangaye iwacu ubundi ntabwo bibaho ubundi umubiri icyo bise kuwutegura ntabwo ari ukuvuga ngo ugiye kuryama iyo terime dukunda gukoresha nabyo ni ukuvuga ngo umubiri urasinziye ntabwo ari byo ni ukuvuga mu gihe shampiyona ihagaze batanga iminsi itatu iyo minsi itatu irangiye wa mu physical fitness agomba guhita afata ikipe yiwe akayikoresha imyitozo iyo twita kudoza cyangwa se mike mike ahanini atereta n'umubiri wabo amabarafu abafite amafaranga bagakora ama massage ariko umubiri wabo ugahora muri iki movement icyo ni igice cya kabiri narimba asobanuye mu gihe faze yari irangiye nta mpamvu yo kuvuga ngo ugende uryame ngo uruhuke ikindi noneho cya nyuma ndi muri champion ndi umwataka cyangwa se ndi mu kinyira ku ruhande imyitozo nkanjye ukoresha fitness akenshi imyitozo ndayigabanya mu rugero rwa 98 natangaga ndugira 35 ariko umukinnyi wa muri ya movement bivuze ko nimba ari umwataka cyangwa se umukinnyi ukina ku ruhande yaba ari umudefanseri bivuze ko byibura habaye bwa bushobozi cyangwa se amafaranga bakaba bayabona nk'uko bigombwa aba agomba gukora amaguru ni umudefanseri akeneye kuzatera amaropasi ni umwataka azagira amakontakiti atandukanye n'abadefanseri ahura nabo akeneye kugira sitirenti mu maboko yiwe amadomine aba agomba guhoraho ziriya bakora ku kibuga ni sawa ariko n'izindi ziba zigomba kwiyongeraho abataka bo ku mpande bagomba gukora ama sprint hari iyo mushobora gukoresha kuri spinning y'igare cyangwa se nka gusitingira kuri treadmill bagakora hagati y'iminota 12 na 18 ibyo byose ni ibikomeza kugufasha endurance kugira ngo
cyagiye cyacya ukeneye ukinewe muri match cyangwa se byo bakwitezeho ubitange nk'uko bigomba rero ubundi ni bikanka bitatu mu bijyanye n'igihe umukino akeneye imyitozo se ayikeneye ryari ese agabanya imyitozo ryari ese ikenewe ryari cyane ikenewe myinshi cyane muri preparation champion igiye gutangira faza retour ritari yatangira umukinyi akomeza ye muri ya movement gakeya asimbuka skipping migozi ma box basimba kugira ngo ama quads zabo na ma hamstring na ma calves zabo agira imbaraga ko akenshi umukinyi ko imyitozo myiza nayo agira imvune wa wundi kugera aho kagaba ko usigira mu kibazo icyanyuma ni wa icyanyuma cya gatatu cyunganiye imyitozo yo mu gihe ni rya umukinyi akenye imyitozo ni cyagiye utagomba nawe I mean wowe ugomba kwimenya bwawe kuvuta singomba guhagarika imyitozo turakora imyitozo ni mu gitondo saa mbiri n'urugero turayirangiza saa yine ndagenda ndyame saa kumi cyangwa saa kumi n'imwe nje muri gym njye kureba umutozo cyangwa se nshobora kujya kuri YouTube cyangwa se umukoci wawe akakoherereza porogaramu uri buzakaza gukora nanjye gusobanukirwa nanjye kugenda nsobanukirwa hari ingingo ndibuze kujya yindeba cyane hanyuma imyitozo isanzwe iyi ngiyi mukoresha abakinnyi ku kibuga kubera ko wabaye fitness coach wa makrebe mu cyiciro cya mbere wabaye muri kiyovu muri bugesera iriya myitozo mukoresha abakinnyi tuvuga wenda imyitozo baratangiye mushinze amakoni murabirukanyishije mukoresheje ateri zose zishoboka kuki bikenerwa ko nyuma hiyongeraho gym yes ikibazo cyiza ubundi iyi myaka tugezemo mvuge nko kuva bibiri na cumi na gatanu tugeze na makumyabiri kuko kiriya gihe cya covid nyine cyaraje cyangiza byinshi ariko amasomo arakomeza ubundi mu kibuga iyo twapanze aya makuru cyangwa se kiriya kibuga twagiteguye cyose ni uko n'ubundi agakereza kinyama yego football yabaye siyanse football yabaye imibare football yabaye ni ugutekera baratekereza cyane abatoza bafite ibintu bigoye cyane impamvu kiriya kibuga ntidekora nkapanga ibintu bitandukanye kugira ngo umukinnyi muhoze muri ya fitness iyo kibuga zakinyama izire zipimwa cyangwa se zemewe na fifa zose zirahuza nta yijya munsi y'ibindi kuko byanga bikunda najya kwirwa nk'amavuma mba ndi kubakoresha mu makona marapa ineza akora mu mamaci icyo impamvu rero tuvuga ngo ni kubera iki tujya muri gym cya mbere hari ibyuma bigufasha kuba wakora amaguru hari ibyuma bigufasha kuba wakora imfundiko hari ibyuma bigufasha kuba wakora amadomino hari ibyuma bigufasha kongera miskire kuko abantu bakora imyitozo myinshi ni uko nyine turi n'ahangaha ndabona nabyumve neza ubundi hari poroteyine zagenewe abatirete kuko ntabwo ushobora gukina amaci 30 wa muntu usigaye ungana na gutya barumye baba bakeneye ziriya poroteyine rero ni urugero hari igihe kigera ukavuga uti ku wa mbere twakoze yandiranse ku kibuga cyangwa se sitirenti mu makuru n'amabokisi n'abayashinzwe ku kibuga bitewe n'amayikipe ariko nyuma yaho ndaza kuza kujya gukora byibura ku isi yanjye ndaza kuza kujya gukora umugongo wa nyiri umwataka akeneye ko zashyiraho amaboko urumva rero ni ibintu byunganira ibindi mvuye ku kibuga muri kona bafite yandiranse mfite ibintu byose bapangiye ko mbigomba ariko ngomba no kujya muri gym kugira ngo byibura ni n'ukwanga kwitapa ese nimba nirwanga kugira ngo mirongo irindwi na gatanu ku ijana ndi mu kibuga itapi ntiyamfasha kwirwanga kugira ngo mirongo irindwi na gatanu ku ijana niyo mpamvu gym session ya gym igomba kuba iriho byanze bikunze amakipe afite ubushobozi aramenye nimba akeneye iterambere nimba akeneye kuzacuruza ko aya makipe dufite akenshi nibaza ko baracuruza rero umukinnyi mwiza cyangwa se uvuga uti ufite abakinnyi banjye barindwi nizeye nshaka kuzakuramo amafaranga hanyuma hari abakinnyi uba usanga karemano nyine abyibushye dufata urugero nka rugwiro si byo se ukabona arabyibushye hari abakinnyi twagiye tubona bafite ibiro byinshi nka rukaku ndumva ageze ari hafi kugera mu ijana bayature bari nk'abo ari abakinnyi yitwa nde ni imbogo ari bari abakinnyi umubiri wabo nyine karemano uba ari munini mubafasha iki kugira abe fiti kandi n'ibyo biro akibifite mubakoresha gute kugira ngo agumane ya sayizi ye cyangwa se ya weyiti ye ariko abe ari na fiti kuko hari umuntu uba ubyibushye ukabona umuntu
afite shape nyine nini cyane ariko nyine ukabona mu kibuka onaragenda ibyo rero ahanini hari umuntu uteye gutyo afite botani yuzuye yakira ibyo biro ikintu cyose ariye cyangwa umweye ukakira ni nayo mpamvu iyo umukinnyi yimenye agomba gukora nakabivuga nka kabiri yego uko byagenda kose ndabihurugira navuye muri Bugesera njya muri Kivu ngezemo umwana mbogo ari yego yarari iminsi twamaranye hariya yarakoze hagaragaye impinduka kuva yaragabanyije hagaragaye impinduka mu buryo bwa vitensi mu buryo bwa angajema muri muri yarongeye none biro byaragarutse muri angajema runaka rero abantu bameze gutya hanini nk'umutoza ubafasha mu kwagura igituza cyawe ndavuga umwuka igihaha kikaza igihaha cyabo uko byagenda kose uba ugomba kucyaga kuko naho utamukoresha akajya kurya ibyo yateguye ifunguro rye byanga bikunda bya biro ntabwo biri mutanga ariko se bya biro nimba bifite igituza cye cyonyine kiraza gukina iminota 95 cyangwa se ijana gisiporuta wa mubiri afite ugomba kubanza ukagura igituza cye ibihaha bye umutima we ugomba kuba wagutse ku buryo iminota 120 irangiza avuga ati nubwo bari kongeraho indi ntutekereze ngo ni ukugabanya ibiro 30 ngo ku muntu umwica kuko umukinnyi ntabwo ari unanutse cyangwa se ntabwo ari ubyibushye ubyibushye umukinnyi ni wowe wateguye hehe mu gituza cy'umukinnyi umeze neza ku buryo akora mu buzima uko bishaka kandi mwabibonye ku mamaci nimba mwibuka neza yego yari umudefanseri mwiza ngewe ikindi utarakomeza serije noneho haratugeze tuvuye ku bakinnyi ibyo babasaba ibyo bakorerwa abangaba banini bari karemano babasaba bafite size nini noneho abatoya rero abatumura nka mbogamizi wa Musanze Patrick yego ukuntu angana hari abakinnyi bari batope noneho ugafata n'abamigi buriya ntabwo ari bane namuri umunamigi namuri umunawe dore kubona abakinnyi bari sinimu nyine bato cyane buruti rutoya bo noneho bemeze bite kuko usanga nta kwisi afite nta mfundika afite no mu gatuza ukabona haregeranye cyane ni muto cyane noneho umukorera iki bo rero mu mibare y'ibijyanye na fitness calculations zivuga ko igituza cyabo kubera nta fatsi cyangwa nta bimwe baba bafite baba bimereye neza mbira ni sawa baba bimereye neza ahubwo ahantu batameze neza ese wa mubiri ko ari muto cyane bazabongera gute niba nina babwiraga ngo hari proteine zabugenewe zagenewe abatirete zagenewe umuntu ukora siporo nyinshi ukora siporo nyinshi byanga bikundwa nani urananuka ukaba cyane bivuze ko rero ya proteine aba yayifata akayifata neza uko agiye gukora imyitozo akaza kuyifata yewe n'indi ari buze gufata naho yaba agiye kujya muri gym ya ku isi yawe izaza bitewe n'imyitozo ukora ari ya maboko yawe azaza iyo ndya imyitozo cyaza byatewe na imyitozo kubera ibintu byose birunganya nk'ubu ngiye nshatse nta gikorwa nshaka ushatse wangana nka serije n'uyaje ndetse n'umuntu ubu ngubu ibiro ijana ushatse wabigira numva ko ari sawa kandi ushatse na 58 nabyo wabigira ku buryo wadufasha serije akagira ibiro 55 ibyo ngibyo icyo nicyo cyatumye aza hano kwanza mbere yuko tugira ikindi kintu tuvuga ugomba no kuza kutubwira byanze bikunze aho ukorera kugira ngo n'ubundi abakugana bakugane tubwire n'icyo bisaba kugira ngo bakugane ahubwo njye ndashaka kukubaza tukiri n'ubundi ku bakinnyi ibyo bagomba gufata mbere ya match bagomba gufata ibihe ese nyuma y'imikino bagomba gufata ibihe mu myitozo no mu gihe gisanzwe mu busanzwe bagomba gufata ubundi kuvuga imirire ni imirire bagomba gufata ibariye mbere ya match ni ma match ikipe ifite match saa 10 yego umuntu agomba kurya sanga kurya sanga yego bagomba kurya iki yego noneho nyuma iyo match iragiye mwegeze kuza gukina Kigali hari Gicumbi FC bageze baza bakirirwe bageze hano kuri Cosmos baragenda barya ikintu bisi pirawo nyinshi njye mfite urugero rw'umuzamu birukanye mu ikipe bakamwirukana azira pirawo yari azira ibyo yariye kuko yagiye kuwufata umupira bamuhaye n'umutwe ukururuka agati ngo ni nunama yari atabihanira mara wureka pe kijyamo ndagira ngo tubwire ubundi abo bagomba kuba bagomba kurya sanga mu gihe bafite wenda match saa cyenda ese nyuma ya match barya ibiki na mbere ya match noneho mu myitozo bw'ubundi bagomba kurya iki nibi ubundi banirinda ikibazo cyiza cyane ntabwo nabyita ko ari
kijyanye n'ushobozi bukeye bwa mu ikipe ariko amakipe ndafite ibyo ushobozi. Ikipe runaka igomba kuba ifite umuganga. Ikipe runaka ibigomba kuba ifite umuganga wabashije kumenya buri mukinnyi niba dufite abakinnyi 25 cyangwa 24 Brad Group ya buri mukinnyi. Ukarya karori no rugero nimba ari cyo kugomba kuri iyo marata no rugero cya Brad O no ruvugiye Brad O plus no rugero ugasanga ukwirira B plus cyangwa se B plus minus byose urabifatanye hadi ibyo ubugomba gufata bijyanye no gusa cyangwa se ubona ngiye fite O plus uhari ndajyanye ubwo byanze bikunze ugomba kugira ibyo urya bijyanye na group sanga yawe niyo mpamvu rero ntabyo bakora biragoye ni barafu ikora kazi niyo mpamvu rero cyo gukomba kugira ngo ibona gisubize kuko kereka umukinnyi wagiye akajya kwa muganga kwipimisha akajya avuga ati mu ndyo bari buteke n'urugero muri lokale ntabwo nemerewe amakaroni n'urugero cyangwa se ntabwo nemerewe umuceri w'umwe yego ati wenda nemerewe ikirayi nemerewe igitoki n'inyama ntibizanya n'iriya amakipe menshi ariko namanye arya ibintu bimwe ya ashobora kurya ni makaroni ashobora kurya makaroni y'umuntu kawunga na kawunga ugasanga bwa kawunga mbere ya match kwe wa kawunga nyuma ya match mbere wenda waje tugore ka tukigana reka dufate muri rusange muri rusange none atagiye kuzaza amazambaganizo zo kumenya Brad Group normal ekipi runaka niba ifite match zakena n'igice rugomba kujya satanu n'igice ufite match zakena n'igice ama ekipi menshi arabikora amwe namwe yego konzi ko rizirira mu nzira zigenda ni kibazo nicyo ni kibazo gikomeye ubundi bigeze kuri rano cosmos kandi bagiye ubundi nimba play match y'urusizi urireye ugomba kurara iyo nibyo nagiye kuvuga no rugero nimba mbari kuri kuri hotel runaka saa 5 n'igice baba batinze saa 5 na 15 na 40 bakabarangije kurya iyo umajije kurya rero ni umukinnyi kandi babwiye babyumve neza nta mukinnyi ugiye kurya iyo umaze kurya nta mukinnyi ugiye kurya ariko si ku bantu bose normali ni ku bantu bose umukinnyi umajije kurya akaba ari kuri telefone ari kureba kaje ari gukina game ari kumva music bigatuma bya biryo ntuze kubiryama nuko biraza gusa amasaha 24 kandi usigaranye amasaha atatu so yari iyo match ntabwo wabukicya niyo mpamvu rero akaba uri gutemberamo gakeya cyangwa se wicaye nko mu ntebe ku mahoteli runaka uri gukina game uri kumva music utembera muri jaride nuko so rero nyuma ya match rero uba ugomba kurya ibiryo nakabaye mbitamo izina rimwe ryo kuvuga ngo ni heavy food kubera bashobora kuba batakaje mu isaha imwe n'urugero n'igice cyangwa se n'iminota 30 cyangwa 20 ugomba kurya ibiryo biri heavy because watakaje kandi n'urugero ukinnye kuwa gatandatu ubonye gukina indi match ugomba kurya indyo ifatitse yuzuye harimo imbuto harimo izo kawunga kuko ni poroteyine n'amavitamini ugomba kunywa amata ibyo ushoboye byose n'urugero nibwo uhembwa neza ukwiye kurya bitandukanye ariko bitandukanye n'abakiriya bacu duhora na benshi bariya baratandukanye nabo mu kigo we ntabwo nzamubwira ngo afate iryo funguro ryuzuye oya uko ushobora kugenda agafata nibyo bijyana na Brad Group kuko abo duhana muri gym barabizi baratoranya ni abantu baba mu ngo zabo ni abantu bitunze ni abantu ntabwo ari babantu bahagarara oya hanyuma kuki akenshi usanga nk'umukinnyi utabona match zo gukina akenshi abyibuha kandi akora imyitozo yose ayikora urugero nka Eden Hazard imyitozo arayikora ariko hari abakinnyi iyo abura tandoje umwanya wo gukina muri match z'urufisiye nyine abyibuha biterwa n'iki ahanini rero kubyuka k'umukinnyi ntabwo bitewe n'uko atakoze imyitozo ntabwo bitewe n'uko yakinnye cyane ahanini ni umutwe we kuko umukinnyi ni urugero nimba bakinnye match ya Champions League nk'ebyiri eshatu yagomba kuzibonamo azibonyemo amina atazibonyemo
Yes, hanyuma rero nubundi turagenda tugana byinshi bijye bitandukanye ko tudufite n'abafite ibikorwa benshi bajye batandukanye mu kigano cyacu Sports Zone. Sada, ndabona ji yasana kabisa. Iyo mu gakombe hari umu bafande witwa Safari ngo bafite umwana we witwa Imena. Ngarakwemera cyane ngo ivuga ji yasana. Ngabe impresa cyane. Amafaranga rero 200 ntazatuma ugayika hari umutara mu nje kuyakiriza mu kanya n'udushyiramo advert ya video ndetse ngenda nigaragaza mu amoko ye. Abiri arwane na ewa na mafaranga no 200 ziraboneka ahantu hose ku maduka mu ma restaurant mu bar ahantu hose no hotel hose uzi cyane mugendere ku mafaranga 200 ntatu bimugayika imbere y'abakiriya. Yes. Ariko kandi n'umundi tunari kumwe na Gorilla Games muri gahunda y'inshi zigiye zitandukanye Bet Builder tubazakira umuntu watsinze jackpot kuva yaje ku 500 kuva ba bazamuri mikibuga gihe imikino 10. Kumuze rero zaza umuntu wari miliyoni 10. Umuntu wari miliyoni 10 turaza mufite hano ku meza. Ubwo urumva byinshi Kristo azajyana nawe tubwira n'undi bijye bitandukanye. Dufite Bet Builder weekend jackpot, dufite Happy Friday ndetse tunafite gahunda ya share cyangwa se sangiza. Hanyuma reka tubone dukurikira ubutumwa bwa Intracofit Rwanda Kirungo hatara. Kira Kirungo ndaza kukirangira bita titi. Yes, katanda dukurikira ubutumwa bwa Intracofit Rwanda Farm ndetse na Ingufu Gin Limited. Twe turagaruka mu kanya turacyari kumwe na Titi muri gahunda zigiye zitandukanye uburyo siporo yakugirira akamaro. Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofit kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intracofit iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara. Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage, Ingufu Gin, Castro Gin, Gin G&S, Club Whiskey, King Vodka, Medon, Arabian Gin, uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengera ikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown. Nutegura ibirori bitandukanye ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose. Duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0780 83 29 52. Ukubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba. Gura matera utavuye aho uri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa udusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose. Ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm. Rwanda Farm, le paradis du matela. Rwanda Farm, matera nyarwanda. Yes, hanyuma rero wabonye ko protein amaze kuryoherwa se tayari kuri ji yasana ibintu n'ibindi n'ikora muhanga ari umutoto barambaje ngo ndi watsinze igitego cya cyangwa abanyange ngo narutse nabwa nti sinda be protein tubonye uteye ikinyuma ndavuga nti ambwira ngo ari muhanga niba ari kwambeye. Burera rimavu burera abajene benshi bazamukiye muri bari muri gorira kuko benshi urabona ko abakiri n'abapeti harimo benshi bo muri bimuhanga
barimo benshi bimuhanga ndumva harimo Kabanga harimo harimo Kabanga harimo Tarsis Chimi harimo witwa Didier harimo witwa Rene Simeone wa Simbizi Simeone wa Ipor nabo no kicukiro azumupira ariko basa hanyuma se bimeze bite gukinywa haje mu kanya kumbone eh igishake cyitambitse muri screen eh hari ase subize ruko gatano se ejo nko gatano tuzamwesha aba nyese tugomba kujya kureba Mary tuzatombora duhembe ku gatandatu tugomba kujya kureba Mary ejo cyane ndaje kubazanira moko 9 none y'inzoga 9 yose zayazanira hano Yes, twe turacyari kumwe rero na Titi mu kiganiro Sport Zone kitagenda tuganiriza byinshi bigiye bitandukanye. Sada yenari ndimo twatuma turavuga ngo dukeneye kumenya nyina kamaro ka sport. Hari umuntu ukora sport akajya mu giye kujya gukora sport avuga ati ni kigara barabyutse baragira nange katujyana. Cyakaza zikora ko muganga azimwandikiye muga ati uzagende kwa Titi ukoresha nibi nibi nibi. Ariko bazimwandikiye ubundi akamaro ka sport noneho Isara bakaze ko nabatakaze. Kuki abantu bakora sport? Kuki abantu bakora sport umuntu? Apana by'ikigare. Kuki abantu bakora sport? Aya cyangwa se kugira ngo abidusubize neza. Kuki sport ikeneye ku mubiri w'umuntu? Sport cyangwa kwa n'umuntu. Ndira cyane. Yes, kubera iki sport ikeneye ku mubiri w'umuntu? Kimana bera muremye ikamushyira hariya. Kubera iki? Uzarye umere neza. Kubera iki na sport igomba kuzamo? Sport yongera aho dite. Koze. Ikibazo cyiza ariko abantu benshi bakunda kubikwepa. Ubundi reka tubijyane muri yanga yo kuvuga ngo kuki umuganga yagiye kwiga medicine ni nayo mpamvu umutoza ari wenge cyangwa n'abagenzi banjye twagiye ku ishuri impamvu birakenewe mu buzima bwa muntu siporo irakenewe ku rugero rwa 25% kw'ijana impamvu iyo ukora siporo ntugwaragurika iyo ukora sport na stress ugira iyo ukora sport utekereza nabi iyo ukora sport nta mutima mubugira mu sportif mwiza wubihoramo ubikora akumva ko ari nk'umuti kuri we muri cya gihe yabashije kubyinjiramo neza aba ari umuntu mwiza rero ibyo bintu ubundi nakaba nkunda kubwira abantu ngo ni sport ni iki nini kidasharira sport ni urushinge rutaryana yo kuze sport neza se cyego ko zaksida wenda ugacika ibise ukajya kwa muganga bakudoda ariko umuntu ukora sport neza ntajya arwaragurika ntahura n'ibibazo by'inzaduka zizi ndwara ntabwo nakuyaho urugero simbizi bizi narwaye nta ndwara uzi nacimo igihe kinini utazi kitwa indwara kabisa naba nkubeshye no kuvuga umubiri wanjye hari byo nawo mu gihe gripe aho njye kuvuga ibinini bya buri munsi njye kwiteza inshinge njye buri munsi njya muri gym nkiruka 55 nkatera ibyo nshaka nkasimbuka imigozi umubiri wanjye ugahora muri ya mvu yo kumva ko nta kintu cyapfa kunyita kumva ko siporo zikeneye urumva ko siporo zikeneye imini system yawe yawe izamuye simpamya ko hari ikintu na kimwe cyapfa kukwegera n'urugero akunda akantu gakunda kubataka abantu nka gripe ariko iyo ukora siporo neza biragoye ko umusiporutifu wa nyawe arwara izo ndwara ukora siporo mu buryo burengereye sindumva umuntu ukorora ntajya ntawe nsa nta ukorora wenda ari nk'umukinnyi umukinnyi se yakorora ate hanyuma se nk'abantu nka Serije wanjye reka mumuhereho Serije wanjye ukeneye ko ibiro bye rwose urabizi ko nkeneye ko ibiro bigenda bihe birakenewe kandi tukure kugende njye ugende tureba okay abantu bakeneye kugabanya ibiro nka Serije wanjye kugira ngo ajye kuri taye iri kuri standard bisaba igihe kingana iki kugira ngo umuntu umukure umwe mwamukura ku biro runaka mu mumanuri kandi ntibigaragare ko wenda hari igihe nk'umuntu ashobora kugabanya ibiro ku ngufu bigahita bigaragara none byamara kubona ukagira ngo umuntu yararwaye yararembye uburyo ushaka kubimanura ntagire ikibazo cyo kubona ngo tubonye turamubonye tugize wenda ngo akibutse malariya yarahuruse ahanini rero mu migabanyirize y'ibiro nk'uko tubigombwa bikunda kugenda n'indeshyo y'umuntu Eh nibyo kabisa. Cyasoreje kugiye ku kibazo. Ijye gutuma bishira ko ya. Nuruje apinye na 80. Eh. Akwiye gukura ibiro 20. Mu biro 20 agomba gukuraho. Agomba kubikuraho hagati y'amezi 3 na 5.
ubwo ni igihembwe kongera amezi abiri nabo umuntu uzajya kugukoresha cyangwa se ari umutoza akubwira ngo ngiye nkwemeye mu gihe cy'ukwezi cyangwa se kwezi aho aba yakubesha akubwira ngo ngiye ugiye kundya amafaranga yose ubu nka Serge arafite amezi nk'atanu agakoraho ibiro bingahe 20 Ukuraho ikiro. Ibyo bireke. 80 na. Atuye kuva mu kura ikiro. Ukuraho igana maryo nyine. Urabibirira tu. Urabikoreye. Ariko kubishyira. Nako kanya pe. Ibi byo nenda bizi. Niyo mibare. Ibiro kugira ngo bijyeho biroroha cyane. Nta kugira ngo ikiro kiveho. Ushaka kumara kwese kitaravaho. Niyo mpamvu tabucika intege niyo mpamvu akenshi mu bakiriya batugana hari ucika intege akumva ararushye kumva nyine abivuyemo n'urugero amaze nk'icyumweru by'umweru bitatu kuva ati nta n'ibiro bibiri biravaho baravuga ati byaranze ukora mu kiriya uza ugasanga mwami gukorana nta abicyuya ngo atubire atakaze ubone ko yakoze ubone ko yakoze akaze umukiriya tugamana nk'isaha imwe cyangwa isaha imwe n'igice akimeze nk'uko yaje Uwo muntu rero kugira ngo azatakaze ibiro biragoye niyo mpamvu akenshi dukunda kwiha igihe mu bijyanye n'ibihembwe imbere kugira ngo umuntu abashe gutakaza ibyo biro ufite amafaranga hari ujya kubyigabanisha ariko ni ubumuga hari umujya kubyigabanyisha Serije wanjye rero ndashaka kumunkorera rwose ku buryo tuzajyamira mu kwa mbere hanyuma titi ndagira ngo noneho sasa unabwire kwanza abantu ubundi bagusangahe kugira ngo ubundi bakubone birasaba iki jye na bagenzi bandi tuzagusangahe jye ndahazi kandi ugomba kujyayo yes ahubwo noneho sasa ugomba gushyira kuri lisite y'icyumweru gitaha nkeneye kuko abantu badukurikiye bamenya ngo titi mutozi turamusanga umuntu ashobora kuvuga ati se nkeneye gukora dukora ryari namusangana nakubona ubundi nyine dukeneye ko umuntu ushaka kubonana nawe arakubona ate ukora ryari byose bivana umuntu amenya ngo gahunda ni iyi barangire rwose nkorera Kicukiro yego muri fit flex muri fit flex hereye Sonatibe muri Silver Park muri etaje ya gatatu niho dukorera inzu nziza ifite abatoza bameze neza barabihuguriwe babyize waza mu gitondo waza nimugoroba gusa dufungura saa 11 n'igice za mu gitondo tugafunga saa 4 n'izo z'ijoro saa 11 tayari mama afunga saa 11 za mu gitondo kuko urumva hari abantu baza bagakora bagiye mu kazi hari amadushe tubakora amadushe bagakomeza bajya mu kazi tugafunga saa 4 z'ijoro waza saa 6 muri pose umutoza akagufasha fit flex ni gym nta n'ubwo kuvuga ngo ni icyitegererezo niyo gym igezweho muri Kigali gusa cyane turashaka guhindura iyindi style tukazana ibindi byuma abantu batari bamenyereye kandi biri mu nzira hafi dufite imbuga dukoresha fit flex hari nazo z'imbuga zanjye n'ubundi nanjye mfite izanjye ni call me titi 2020 ubwo ni kuri Instagram iyo ni Instagram wajyaho ukareba ibikorwa tugiye cyangwa se abantu tugenda dufasha mu ngeri zitandukanye hari amanimero ya telefone amanimero ya telefone vuba vuba tutu nimero ya telefone tugakoresha cyangwa se kutugana ushaka igihe kitubaza ni 0785 31 05 21 0785 31 05 21 ubwo ngubwo aho ngaho naho umuntu yagusanga jimu yitegereza ubwo ngubwo ngira ngo n'abahungu b'abakinnyi se bari ntibakuyobotse oya hariyo n'isanga ubwo n'abashinzwe bari muri rehabilitation state urumva iyo bavuye kwa Rutamu cyangwa se kwa Claude bose bahita arabohereza turavugana akambwira amaze iki n'iki n'iki so watangira kumukoresha tugakorera recovery rehabilitation kugira ngo tubashe kuba nyine twamufasha cyangwa se tumugarure vuba rero dusoza ndabona umeze nk'ugiye gusoza kuri minota yake banagira ngo tubone dukurikire nagira ngo tubone dukurikire ubutumwa ubundi tugaruke no dusoza tumaze ibibazo nka bibiri kimwe cyawe ubwo nta kindi kimubaza nyuma nta kibazo umuntu ashobora kuvuga ati se titi bintu n'ugusobanurira yarabyize ni impano yiyizi tubwire icyo bita historic background nyine yawe donc iri educative muri ibyo bintu tubwire tunanabyigiye mu gihugu cy'ubuhinde tunanagiye za Tanzania kera muri
bibiri n'umunani kuva bibiri gatanu kugeza bibiri n'umunani nakinaga umupira nakinaga umupira ntabwo mbizi niba nari nkuzi gukina cyane nimba warabanzagamo waruzi uko biri kose nimba waraguselekisiyonaga waruzi n'ubu ngubu hari abajyanwa gukina buretse imbere ariko imyaka ni imitindi icyo gihe kuva bibiri gatanu kugeza bibiri n'umunani ngiye nakuze nkunda kwiga nkunda gusoma nkunda gusoma nagiye mbona iki amakipe yacu cyangwa se uburyo abantu baduteguragamo simbabeshye murabizi hari igihe twavaga Kicukiro tukirukanka tukazamuka ku irebero tukamanuka igikondo tukagaruka hano kwa Gitwaza tukagaruka muri Eto ubu turi guhinga umwuka ibyo bintu rero byagiye bikomeza kunkora ndabwaga se ubu ngubu nta kuntu ushobora kuziga ibintu bibashe kuba byategura umukinnyi kandi bikamuta cyangwa se uretse n'umukinnyi n'umuntu uwo ari we wese bibashe kumufasha ko yagira ubuzima bwiza tukabijyana muri nyange y'abantu abaterete abantu bakiri bato bashaka gukora agasiporo cyangwa se ushobora kuba arwaye n'abantu bakuru navuga buriya nta kuntu ajya ku ishuri kuko nta bantu badukoreshaga imyitozo ngo tubone ni abatoza bakuru bashinga gusa nabo ndabashimira ko ubungubu basa nkaho bongiye bagasa nk'ababyiga bakabifatanya akaba ari umutoza ari head coach runaka ahantu na fitness afiteho kubijyanye nabyo icyo gihe rero nta byari bihari twarirukaga bro twarirukaga induru zikavuga super now hired football nk'uko nababwiye cyangwa se ibijyanye na fitness byabaye siyanse ni imibare kubasha gukoreshereza umuntu ahantu hato hashoboka ariko ukamuha ibigomba nk'ibyo yakabaye ajya gukorera hehe mu ishyamba niruka ikintu gitekerezo cyaziye bibiri n'icyenda njya ku ishuri i Nairobi muri Sports Center Institute muri Kenya niga imyaka itatu nshobora kugarukana ubumenyi impapuro ni kimwe ariko no kugarukana ubumenyi nibyo byiza yego mbifite ubumenyi gusa n'amahirwe ndashimira n'imana ko ishobora kuzamana n'ayandi mahirwe yo kuba nabasha kwiga ibindi birenze kuzi ndacyagikeneye mu skills kugira ngo mbashe gufasha abanyarwanda cyangwa se bari umuntu abanjye ari abakina umupira ari abakiriya batugana kugira ngo mbahe ibyuzu ngira ngo turi gusoza nanjye kamite nkikubaza ubundi tuvemo dusigana n'abazumye dusige tubatumikiye ngira ngo turimo turasoza wajya inama utanga ku bantu muri rusange cyane cyane ku ba siporutifu ni abantu muri rusange urabaha inama ndetse ubwo ngubwo ngubwo n'aba siporutifu muri rusange bamwumvireho icya mbere nakabaye ngiraho inama ni ikijyanye n'abakiriya duhura nabo muri siporo muri gym cyane ubundi aho kugira ngo nzategereze ko indwara izanyataka cyangwa se ibiro bikazamuka nakabaye nirengagiza ko mugenzi wanjye cyangwa se inshuti yanjye runaka iza kuza kumpamagara ngo tuze guhurira ahantu tujya akarushinga uti ya saha byibura nakagiye kumureba nakayikozemo nkatakarure wenda ibihumbi bibiri n'urugero nkajya gushyiramo igihumbi so twikunde nitumara kwikunda tuzagira ubuzima bwiza kuko nta muntu wakoze siporo nk'uyu twavuze tuvuga urwaragurika ugira umutima mubi ugira siteresi nawe waba uzifite iyo ugeze muri siporo ukabona abantu ukuntu bari gusimbuka ukabona abandi ukuntu bari kubira ibyuya ukabona buri muntu ukuntu ari bizi nawe uba bizi ibintu watekerezaga bikagenda so nakabaye mbakangurira kwiyitaho cyane no kwikunda cyane abajyanye ibijyanye no kubakina cyangwa se abatirete muri rusange ngiye nkunda gukoresha ijambo rimwe ngo tureke ubunebwe dukore siporo kuko kiriya kibuga bakiniramo buri munsi niyo ofisi iyo ofisi rero ofisi yawe kenshi iyo ugenda uyisuzugura kuko iragusuzugura ejo ukajya ku karubanda abanyarwanda bakakubona cyangwa se amahanga akakubona tureke ubunebwe nimba mu gitondo mwakoze imyitozo ufite umwanya nimba uri niga saa kumi n'imwe uri umunyeshuri muri iniverisite runaka ukavuga uti byiba neza kuza nimba njya kwiga saa kumi n'imwe n'igice twakoze imyitozo saa yine na saa sita byibura saa cyenda ndagenda kuri mirongo itanu mirongo itanu mpita nshyiramo imyenda nshyiramo agakapu kandi njye mu mugongo njye mu ishuri rero nabagiraga inama yo gukunda akazi cyane kuko guhora ku kibuga buri munsi ntabwo ari gusobanura gukunda akazi ahubwo ibyo ukora kugira ngo kwa kazi kawe kazanoge bingana gute nabo rero nakabaye mvuga ngo nabo bikunde bakunde n'akazi kandi borohereze n'abatoza kuko umutoza hari igihe akuzana akwizeye
Yes, urakoze cyane rero reka ngira ngo by'umwihariko reka tugushimire kabisa wakoze cyane. Kuba witabiriye kuza ndetse ukaba ugize bura ugize bamwe ufasha cyane cyane abantu badukurikiye reka rero tugushimire wakoze cyane. Sadamu nari kumushimira wakoze cyane. Ari nako dushimira Muzee Jeff twabanye ku buhanga bw'ibyuma ariko kandi reka dusigemo ubutumwa bwa Nobilis Matora Dodoma ndetse na Blue Flame twebwe tuzagaruka ku munsi w'ejo.